Yes, ndabasuhuje cyane uyu munsi abadukurikiye hano kuri No Max TV. Ni No Max TV rero nk'ibisanzwe. Ujya wibaza ngo ese ni gute nakoresha izina rimwe kuri Facebook. Ubundi nkuko bisanzwe iyo ugiye guhanga Facebook account cyangwa se n'undi muntu wese ufite amazina abiri ntagashobora gushyiraho izina rimwe ngo ibashe kuba byakunda. Ariko se koko niko bimeze. Uyu munsi ngiye kuza nkwereka uburyo ushobora kuba wahindura izina cyangwa se ugahanga Facebook account ugakoresha izina rimwe gusa. Urugero wenda witwa Habintwari Jean Pierre ugasanga ugenda ugiye gushyiraho Jean Pierre gusa cyangwa se Ja gusa. Yes, ntushye Habintwari cyangwa se ugasanga witwa wenda ntacyuruta Imana. Yes, Eugene. Okay, wenda ukuvuga ngo ugiye gukoresha Eugene gusa cyangwa se ntacyuruta Imana gusa. Ese ibyo bintu uko byakunda? Yes, byakunda n'ahandi babikora hano kuri No Max TV. Nkubwira ngo niba utarakora subscribe, kora subscribe ndetse ukaniyonzogera hasi kugira ngo ujye ukurikirana izindi video zitandukanye zikugezaho byinshi ndetse n'amatsiko bibaza hano kuri No Max TV ndetse kugira ngo n'amatsiko yandi cyangwa se n'ibindi bibazo byose ufite kuri technology by'umwihariko ubashe kugira gute washe kubisubizwa. Tugiye kureba uburyo wabikora kugira ngo ubashe kuba wakoresha izina rimwe kuri Facebook. Ndaza kugufasha Facebook account yanjye kugira ngo mbashe kubikoreka uburyo wabikora kandi bigakunda neza. So tutasendeka dutangire. Tugiye gutangira icyo usabwa n'iki kugira ngo yes ubashe kuba watunganiza izina rimwe. So ndabaza nije muri Facebook account yanjye mbanze mbikwereke kugira ngo urebe ufite amazina angahe hano mfiteho amazina abiri. Yes, iyi ni Facebook account yanjye hanyuma nkandi hano anze kuri yes nshaka naza hano kuri nkakanano kuri profile. Yes, uri kubona ko mfite amazina angahe mfiteho amazina abiri. Rimwe ni Kenny Brown. Yes, ni Kenny ni Brown bivuze ko ntashobora gushyiramo izina rimwe. Noneho reka njye hano muri settings nkuko ujya guhindura amazina bisanzwe. Ubundi ujya guhindura amazina unyura muri settings ya telefone yawe cyangwa se ya Facebook yawe. Yes, ntabwo ari ya telefone, sorry. Hanyuma ukaza hano muri setting, hanyuma nza hano muri settings wenda ngiye guhindura amazina nza hano kuri personal information, ubwo ni amazina yanjye, my name, phone number n'ibindi. Uri kubona ko harimo Kenny Brown hano. Yes, Kenny Brown ngiye guhindura shyiremo irindi zina, reka editinge. Yes, ngande edit. Yes, uko ubona hano harimo Kenny Brown. Urugero hano ngiye gusiba Kenny, ndashaka gusigamo Brown. Uretse urebe hano rwa ngo mbisibye ntabwo bishobora kubagira gute, ntabwo bishobora gukunda. Ubu ni uburyo bwa mbere uri kubona ko yes, uko ubona you must provide last name. Kubona ko ari kumbwira ko ngomba kubanza ngashyiraho izina rya kabiri kugira ngo mbashe kuba nahindura izina. Bivuze iki rero ntabwo bikunda kuhindura izina. Ariko ngiye kukwereka noneho uburyo wagira gute wabikora. Ntabwo aricyo bivuze ko bitakunda burundu ariko ahubwo bize gute birakunda ngiye kureka uburyo wagira gute wabikora. So ndashaka kuza kurangiza cyangwa se gusoza muri Facebook account yanjye ifitemo Kenny yonyine iyi Brown yavuyemo. So reka dusubire inyuma. Icyo usabwa rero kugira ngo ubashe guhindura izina uraza hano muri Play Store yawe. Play Store yawe cyangwa se App Store ya telefone yari yose ya ashobora kuba App Store, ashobora kuba Play Store bitewe na telefone yariyo. Yes, ashobora kuba iPhone ifite App Store cyangwa se Play Store, Android phones n'izindi. Yes, ushobora kuza rero muri Play Store ya telefone yawe utuza hano usacinge Indonesia VPN. Indonesia VPN, yes. You see, ni ukuvuga ngo uri kubonereba hano. Hano hari Indonesia VPN plugin for open VPN. Yes, iyi ngiyi uraza kuyinstallingamo. Njyewe nabashije kuba nayinstallinzemo kubera ko nanze ko dutwara igihe kinini nayinstallinzemo. Ntabwo icyo ukora nuko uraza kuyinstallinga muri telefone yawe hanyuma uranayinyo ufunguye nkanze open cyangwa se nkayifungura. Yes, yes, uri kubona ko hano nyifunguye, kubona ko iri kunyereka 185.73.70 gutyo. Ni IP address, iyi ni IP address. Ariko Indonesia VPN ntago ikora yonyine, ahubwo icyo usabwa kindi nuko uinstallingamo n'indi bita Open VPN. So ya Indonesia VPN dore ngiyo uraza kuyibona isakurya muri telefone yawe. Hanyuma rero uraza ushake n'indi bita Open VPN for Android. Open VPN on Android, yes. Wakoresha hano ukwisa,
yes iyi ngiyi hanyuma iyi nayo uyinstallinge muri telefone yawe iyo niyo open VPN on Android chance for Android phone so numara kuinstallinga muri nta kindi uraza gukora uraza ufungure ya Indonesian VPN ariyo iyi ngiyi uyikandeho uyifungure aha ubwo nkimara kuyifungura kubera ko amaze kwestoringamo open VPN Flandroid na Indonesian VPN zikaba ebyiri zirimo izo na application ebyiri kandi zaza kugira gute ziraza kuba zuzuzanya ubwo ni ingiyi ni application ndetse ni ingiyi izo ebyiri ziri hamwe zose nizo zikora na hamwe bivuze ngo habuzemo imwe ntabwo ushobora gukora processor ngukunde so ndafungura Indonesian VPN ukoneseme na IP address bivuze ngo IP address akakanya yahindutse siba muri Indonesia ndetse n'uri kureba video yange cyase n'uri kureba telefone yange maze gukoneka itahita bona ko ndi muri Indonesia hanyuma nkande hano hasa no gupinga cyangwa se gufungura angaha uko nado ha no status yet none nkande hano bivuze ngo rero usabwa kuba ufite internet ihagije so kuba mfite internet ihagije kugira ngo ubashe kugira gute ubashe kuba wakonegita kuri iyi VPN yawe neza so uri kubona ko hano ni muri open VPN yes muri open VPN ukora ngo no VPN profile defined hanyuma icyo nkora yes reka twisubire muri ya Indonesian VPN yacu hano amwe ngo attention Indonesian VPN attempt to control open VPN for Android by proceeding you are yes angaro ituza uvuge ngo i trust application mu kimuri ya Indonesian VPN yes ikandeho then ugire gute ukande okay ubwo application urayize cyangwa se wayemereye kuza muri telefone yawe uri kubona hano ngo ni no process noneho reka nkande hano kugira ngo yes kano kantu kameze nko guplaying a video cyangwa se kano kameze nka ka alo gatambika mite nkanda hano hari okay yes hano hari okay bira bivuze iki rero iraza kuba ifite aka low hejuru kanyereka yuko yabaye connected so dutegereze nimara kuba connected reconnecting nimara kuba connected turaho tubibona bivuze ngo kugira ngo ubashe guhindura ya Facebook account yawe fast nuko ubanza kugira gute ugomba kubanza ugakonekita iyi VPN so yes get configuration yes connected uri kubona ko yabaye connected hano uri kubona hano ko yabaye connected dufite IP address y'118 gutyo kugenda hanyuma niba bamaze kuba connected rero tugiye muri Facebook account yacu bivuze ngo naho turi nkaho turi muri Indonesia yes tujye muri Facebook account yacu kugira ngo duhindure ya jazina ndahita nza hano kuri Facebook nyifungure nkuko bisanzwe noneho wabonye kubwa mbere yihindura itari gukunda cyangwa se itigeze ikunda kuko nashaka izina rimwe ariko wabonye ko bambwira ngo nishyire hirindi kugira ngo ubeshe gukoresha Facebook iyo nkuraho rimwe ntago nari kwemeza cyangwa se gusevinga ngo ugire gute ngo bibashe kuba byakunda noneho ngiye muri ya Facebook account yanjye so ndahita banakunda cyafite ya mazina ngahe ndacyafite ya mazina abiri hano ni nkanda nakunda cyafite ya mazina ngahe abiri Kenny Brown so nyuno ngiye hano muri settings ya telefone yanjye none uko bisanzwe ugiye guhindura imyirondo cyase amazina zano muri settings hanyuma nimara kuza muri settings aha yes itenzano muri personal information ahandi nyina hari amakuru yes imyirondo n'ibiki byose amazina email ubwo niho ngiye guhindura izina then impite nza yes ntegereze yes bivuze ngo VPN iriya VPN ya Indonesia ni idufasha kugira gute kuba twacenjinga cyangwa se twahindura iriya myiro ndoro yacu cyangwa se tukaba twatunga izina rimwe nkuko tubyifuza niyo yonyine direction cyangwa niyo location yarowinga cyangwa se itwemerera kugira gute kuba twakoreshaho izina rimwe so aha yes kanagereza noneho imyirondoro yangize gute bashe kuba yafunguka turebe noneho ko process noneho biraza kurangira dufiteho izina rimwe nkuko tubyifuza cyangwa se yes one name imashaka kurangiza afiteho Kenny cyangwa se gusoza afiteho Kenny ariyo nkoresha kuri Facebook yanjye reka turebe ko bishobora kugira gute bishobora kuba
byakunda hano kuri iyi telefone yanjye twifashije iri ya Indonesian VPN. Yeah. Yes, muri hangana ikibazo cya connection. Yes, bisaba kuba ufite connection zihagije. Okay. Ya birafungutse. Yes, then tujana ubona ko ndacyafite okay ni end brown ntongiye kuri edit. Nike kuri edit cyangwa se editing ya mazina yanjye. Ariho hano. Noneho hano mfite okay ni end brown. None icyo ngiye gukora ni iki? Icyo ngiye gukora ngiye gusiba rya zina ryanjye rya kabiri. Ndebe. Hari Kenny mukanya wanjye ko narisibye savinze biranga none ngiye gusavinga siganeho Kenny yonyine then nkore review changes cyangwa se save iyi review changes like save nimo gusavinga nyine cyangwa se kubika imyirondoro yawe. So uri kubona hangaha bari kumbwira ngo hano bari kumbwira ngo to save these settings please enter your Facebook password. Urashaka ko immediately byamaze gukunda ahubwo bari kumbwira ngo ushyiremo password. Hangaha ushyiremo password immediately ya telefone yawe. Ya yes uraza gusiganaho izina rimwe gusa ntarindi. Ibi ni ukuri kandi birakora ijana ku ijana. Nawe ukoresha password neza cyangwa se ushyiremo password ya telefone yawe ukurikiza imyirondoro uraza gusanga ufiteho izina rimwe gusa. Izina rimwe gusa nkuko wabyifuzaga niba wenda ufite witwa Jean Bosco nta cyutu imana ko ushaka gukufiteho Jean Bosco cyangwa se Bosco yonyine cyangwa se Jean gusa biraza gukunda usiganeho iki usiganeho izina rimwe ryonyine kuri Facebook yawe. Anytime igihe cyose wabishaka kugira gute wakongera ugahindura rya zina nubundi ukagira gute ugasigara naho irindi cyangwa se kongera gushyira amazina abiri mu gihe ubikeneye. Icyo mushishikariza nuko ugomba kubugize gute ugomba kubufite ya ugomba kufite izi VPN na kubwiye w'instara ngacyo se application nakoresha ushyiramo noneho nabikweretse rwose aza dore ngaha ngaha noneho dusoje hanyimara guhindura nyimara gushyiramo password yanyu urukubona ko sigaranye Kenny yonyine kuri Facebook yanjye. So ni Kenny isigaye hehe? Isigaye muri Facebook yanjye. Reka bana suye n'inyuma urebe. So yes hano ni byamukanya bigarutse ariko imyirondoro yanjye yamaze guhinduka already sigaranyeho Kenny yonyine niyo sigaranye hehe muri Facebook yanjye. Urugira ngo uri kubona hano hejuru ko ari yo Kenny isigaye ikora hehe? Ikora muri Facebook. Mu gihe harimo amazina abiri kandi yaranze kugira gute yari yanze guhinduka kare hose. So ndabashimiye cyane mudukurikirana kuri No Max TV. Komeza udukurikire kandi ukora subscribe niba utarayikora kandi yanzugira kubana kugira ngo uje ukurikira video zitandukanye ndetse n'amasomo atandukanye by'umwihariko kuri technology hano kuri No Max TV ndetse ya nibindi bitandukanye cyangwa se n'undi ushakashatsi utandukanye no kuri No Max TV. Nima hari ikibazo cyangwa igitekerezo twandikira muri hasi muri comment kugira ngo tubashe kugira gute tubashe kuba twagusubiza. Ikindi ntiwagire gukora like kuri video ndetse na share kugira ngo yes ibukomeze kugira ku bantu benshi kandi dukomeze kubana. Turabakunda cyane rero kandi mukomeze gukurikira ibiganiro byacu n'amasomo yacu atandukanye. Ciao ciao.